Mwebwe mukurikiye igicaniro TV ndabaramukije ariko kandi reka mbahe nikaze ni iby'agaciro kubana natwe maze rero uyu munsi nkuko bisanzwe tujya tubikora tubazanira makuru ariko tubazanira makuru yo kuri suruse tubazanira makuru ya nyayo twebwe tuba twahigere uyu munsi ndi kumwe na BM Bosco Mugisha Bosco Mugisha muramenyereye cyane kuri ibi bibazo byo murasirazuba bwa Congo. Bosco rero Mugisha uyu munsi turaganira ari kibumba. Bosco waba udukurikiye waba twumva ese bimeze bitereka tugwe ikaze bwana Bosco. Murakoze cyane Egide, murakoze cyane gicaniro kandi ndashimira cyane audience ikomeza gukurikirana igicaniro. Ndabumva cyane ndi hano kibumba. Ni muri teritwari ya Nyiragongo muri make kuba kibumba ntago bitangaje ndi umunyekongo naratashye iwacu kongo yose ni iwacu mu gihe cyose kongo itaracibwamo ibice cyangwa se ngo hagire ikindi kiyibaho gihende iwacu yes. None Bosco aho ikibumba uri ese aho uhagaze ni amahoro aho bimeze bite turabona ikirunga inyuma yawe aho uhagaze mu by'ukuri ndagira ngo umenye ko wowe utekaniwe ndetse n'ahagukikije ahamagaze haratekanye cyane ku bakurikirana B&M News hari aho nakoreye ikiganiro mbere nari negereye icyo kiganiro kiriho nari hafi ya defense za FRDC hakaba muri iyi side aho ntunga urutoki ni kure ariko aha ngaha ndi inyuma yanjye aha hari ingabo za M23 hanyuma agasozi ureba hasi hari akariho utuntu tw'umweru ni agasozi kitwa Kanyamahoro aka gasozi ka Kanyamahoro ni akasozi kagoteweho ingabo za Congo ndavuga ngo kagoteweho kuko M23 uhereye hariya inyuma ku birunga uriya musozi witwa Nyamushwe inyuma ya Kanyamahoro mabere y'inkumi ngayo kiri manyoka aha agasozi bajyaga bakunda kutwikiraho amakara ubwo niyo kiri manyoka aha inyuma ya Kanyamahoro hari agasozi bita kiri manyoka kakabaho kiri manyoka iriho bande she kiri manyoka iriho bande kiri manyoka ni bande bayiriho ikomereze okay imbere ya Kanyamahoro hari agasozi bita kiri manyoka iririya yaranjijije uyu mupapa uyu musozi w'inyuma ya Kanyamahoro witwa ute inyuma yayo ku birunga imbere y'amabere y'inkumi nyamishwi niyo nakomeje kuvuga nyamishwi uyu musozi rero wa Kanyamahoro inyuma yayo hari umusozi bita Nyamishwi uyu musozi bita Nyamishwi uriho M23 na hano hakaba M23 ubwo rero hagataho Kanyamahoro imeze nk'aka kantu mfashe mu ntoki hagati ya Nyamishwi n'izi ngabo ziri hano hasi za kuri aka gasozi kandi hano muri kibumba za M23 ikibaya ndiho rero gifite amahoro kuko Egide ndagira ngo menyeshe n'abakurikirana igicaniro TV ko hano ahantu M23 iri abaturage bemerewe kugenda no gukora amasaha 24 kuri 24 ni ukuvuga ngo ho amahoro ni amahoro umutekano uruzuye iritanga ku buryo ishoboye bwose igatanga amahoro nubwo atari cyo cyifuzo cyitwa Monesco atari cyo cyifuzo cya Kinshasa atari cyo cyifuzo cya Sadeke atari cyo cyifuzo cy'i Burundi ni ukuvuga ngo abo bose menshoninze bifuza intambara kurusha amahoro niyo mpamvu mba menshoninze nkavuga rero ahangaha nyine ubu ahangaha iyi misozi muri kureba iki gitari kibereka kino gitari kiri hano aha ni kwa Makombe kibereke kiri muri kibumba aha hose hari ingabo za M23 ngaruraho kamera papa none Bosco haba hariho imirwano yaba yarabaye ejo bundi
Ese aho ngaho ku kibazo cy'umutekano ubu ngubu bimeze bite, bihagaze bite, nko mu minsi itatu ishize igihari kiri gukorwa ni iki? Bo hano haratuje, hano muri Kibumba nta mirwano ihari. Imirwano ikomeje kuba mu bice bya Masisi. N'uyu munsi tuvugana bateye kari agasantere babateyemo hafi ya Rubaya, ni mu buce bwa za Rubaya, niho uyu munsi FARDC yagabye igitero kuri M23. M23 nyakubahwa Egide, nakubwira ngo ni abasirikare bari trained kandi bari determined, ntabwo batera ahantu bari. Iyo babateye niho wumva ngo babaze, ariho wumvishe ejo bundi umukoroneri w'Abarundi abasirikare yari yarazanye barashize, baramubwira ati none uri aho ngaho uyobora iki, bamusubiza yo bazana undi mukoroneri n'abandi basirikare. Ubwo aho ngaho rero bari bateye M23 irabarasa, irabaga nyine, irabamara amahoro. Ubu ngubu naho yagarutse intambara rero muri Masisi, kuko na nijoro baraye bateye M23 igice cya ahitwa kwa Madimba. Ni Sake, ni muri Sake Bazabendu baba bateye barabarasa, basubira inyuma. Bazabendu bo ntabwo bagenda bicwa nka bari Abarundi, babateye basubira. Ikindi uyu mugabo ahinduye nka kamera, wareba abaturage hariya, ni abaturage bifitiye amahoro, urabona barishimye. Garura kamera hano, ni abaturage bishimye badafite ikibazo na kimwe hano muri Kibumba. Ahantu M23 yamaze gufata hari umutekano, hari umutuzo, abaragiye bararagiye, abahinga barahinga, abagenda baragenda, ngira ngo murababona inyuma yanjye, mbese ni amahoro. Iyo urebye rero Bosco, ntabwo mu by'ukuri yaba ingabo za Congo na bariya bafatanyije bose, Abarundi bariya bacanshuro, Wazalendo, Monisco, urwo ruhererekane rwose, ntabwo mbese bari kubasha gutsimbura M23 mu birindiro byayo, ahubwo icyo urimo uvuga uravuga uti barabatera, ariko iyo babateye ntawe usubirayo. Bimeze bite? Ese nanone baracyabasha gufata bamatekwa? Ese baracyabasha gufata ibikoresho byabo? Bihagaze bite ubungubu? Barabafite benshi mateko, barazifite. Mu mwanya twavuganaga n'umuvugizi wa M23, bavuze ko ibyo ari byose mu gihe kizaza, nabo mukeka ko badafite bazabashyira ahagaragara. Ni ukuvuga ngo barabafata cyane. Ikindi ibikoresho barabifata, kuko urumva niba babizanye, kuko ntabwo bazi imbokoboko. Ni ukuvuga ngo niba bashira hari ibyo bazanye, ibyo byose burya baba babifashe. Yego Bosco, kuba uri aho ngaho mu burasirazuba bwa Congo, ukaba rwose uri aho urugamba rubera, ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu tutabona kenshi. Ntabwo dukunze kugira abo tuganira bavuga ukuri, ariko uko kuri ukavugwa n'umuntu uhibereye. Ese itandukanyirizo riri ahagana he wowe, bitewe n'ibyo wiboneye n'amaso yawe, bitewe n'ibyo wabwiwe na ba nyirabyo? Ubu ngubu abakurikiye igicaniro TV, urugamba noneho rwo muri rwo mu burasirazuba bwa Congo turwumve dute? Murwumve nk'urugamba rwamaze guferinga kuri aba bantu baje bateraniye kuri M23. Egide, ndagira ngo mbwire abantu bari hirya no hino, nawe agatima karihariha ukumva ko hari icyo wenda wafasha FARDC, ndakubwiza ukuri mbere yuko utera intambwe, banza utekereze iki kintu. Ndaca umugani mu Kinyarwanda uvuga ngo wishingikiriza umugabo umbwa mugakubitirwa ha hamwe. Aba bagabo uko baje n'umubare wabo wose, iyo baboherereje 1,000 hapfamo 600, bivuze ngo ubwinshi bw'abaza, ubwinshi bw'imirambo. Niba bagabye igitero bakaba baje ari ibi ari icy'5, harasubiraho 300, harasubiraho 100, ubwinshi bwo bongera egare ubwinshi bw'imirambo. Mu by'ukuri akazi nyamukuru, uretse ko wenda Croix Rouge itagira ikintu tubwira, akazi nyamukuru hano gafitwe na Croix Rouge. Kuko iki kibaya aba baturage baraha, uyu muturage ni Umunyekongo ufashe turi kumwe hano,
arakubwira ati iki kibaya baherutse kwiciramo Abarundi, hakajya ngira ngo icyo kiganiro twaragikoze cy'uburyo bazaga baje kwakira imirambo, indi mirambo ubaje kuyakira nabo bagahinduka imirambo, hakaza indi ije kwakira imwe ya nyuma ya mbere, ubwo barayibagiwe nabo bakaba barapfuye bagapfa nk'ubushwiriri. Abasomye igitabo kirimo ubwitwa ubushwiriri, agashwiriri kajyaga gukura akagenzi kako mu mazi nako kakagwamo, nabo rero icyo gihe bapfaga nk'ubushwiriri. Ujuje kwakira abapfuye ukajyana nabo, uwo nguwo akaba ari we ugezweho for evacuation. Gutyo gutyo gutyo. Ariko Croix Rouge abo baturage bambwiye bati Croix Rouge yazanye fuso eshatu ipakira imirambo irayijyana iyijyana Ngoma. Ifuso eshatu zipakiye abantu, ntutekereze ngo bashyira mu masanduka, ntabwo baba bashyize mu masanduka, kuko baba Croix Rouge baza baterura umurambo banagamo, baba bihuta nabo nk'uko na FRDC ibikora. Ni abakoranabushake babikora muri Croix Rouge, bambara ubwenda bwa Croix Rouge bakajya muri representative wa Croix Rouge, n'abasirikare ba FRDC bazamo, urabyumva muri Croix Rouge bazamo n'aba societe civile, baraza rero bakajya bayora imirambo bakanaga muri za fuse eshatu z'imirambo yari iri kujya kwakira imirambo Egide. Urumva iki kibaya kinywa, kiranywa amaraso y'Abarundi, kiranywa amaraso y'aba South Africa, kiranywa amaraso y'abasadike bose, kiranywa amaraso ya FDLR. Ubwo iyo mvuze FDLR nakavuze ngo kiranywa, nakabivuze nkavuga ngo y'Abanyarwanda, kuko FDLR ni Abanyarwanda, ariko mbivuze gutyo bashobora kumva ko ari abandi Banyarwanda. Reka njye nzivugira uko ziri, kiranywa amaraso ya FDLR. Wari uvuze rero uti kuduha amakuru uriyo, ndabaha amakuru ndiyo kuko Bwana Egide, nakoze iki kintu cyo gutahuka navuye mu bihugu by'amahanga, nabaga ku mugabane wa Amerika kugira ngo n'abavandimwe bandi bategerereje mu nkambi Kiziba, Nyabiheke, ahandi hirya no hino mu makambi, bamenye agaciro k'igihugu cyacu icyo kivuze, bamenye agaciro k'iwacu icyo kavuze, kurusha gutegereza kujya mu mahanga, kuko niba mu mahanga hari amakiriro nakabaye ngumayo. Wakifuje kubaho uri iwanyu, wakarwaniye iwanyu, nicyo cyanzanye. Icyo nakubwiraga ikintu kimbesheje ahangaha cyankuye muri Amerika ni ukugira ngo menyeshe ba bavandimwe bandi bari mu makambi bifuza bategereje kujya za Burayi, za Amerika n'ahandi hirya no hino uko bimeze. Ikintu cyankuye muri Amerika kikanzana hano muri Congo aho mba uyu munsi, ntabwo ndi kurwana, ariko byibura ndi muri Congo iwacu kuri kavukire ku ivuko ryanjye. Nemerewe kwinyagambura nkajya aho nshaka mu gihe nshakira, nemerewe kurya icyo nshaka, kandi atari ukuvuga ngo niyushya kuya ntazagirane. Rero ikintu cyanzanye aha ni ukugira ngo bavandimwe mutegereje i Burayi, mutegereje Amerika, mukaba mutajya kurwanira igihugu cyababyaye, byibura mubishyireho umutima, mushyire mu gaciro. Ese koko dukwiye kuguma dutegereje mu gihugu cy'abandi, dutegereje kujya mu gihugu cy'abandi, cyangwa dukwiye kujya iwacu tukarwanira iwacu? Aha rero nicyo kimbesheje ahangaha. Ntabwo nkoreye ku kinyamakuru cy'igicaniro iyamamaza ryo kwamamaza ko bajoyininga, ahubwo nasobanuraga ikimbesheje ahangaha uyu munsi ni ukugira ngo abavandimwe bategereje mu makambi bumvaga ko kuba bazajya muri Amerika bazaba babonye ubuzima, bamenye ko nta buzima buri hanze aha kuruta kugira iwanyu, iw'abandi ntihateze kuba iwanyu. Nicyo cyatumye nanjye mfata pasiporo naziyeho, pasiporo yanjye na certificate inyemerera kuba umunyamerika nkabica. Bosco, aho ngaho Kibumba ni ahantu nanjye ubwanjye nzi, ni ahantu umuhanda wa kaburimbo, umuhanda munini, ahantu ndetse bajya bashyira imboga nyinshi cyane kugira ngo abahanyura bashaka kugura bagure. Kibumba ni ahantu hera imboga nyinshi cyane. Ndashaka kukubaza niba ibyo barimo bavuga ko Kongo ingabo za FARDC ngo zaba ziri ku mbibi na
Rwanda ruhana imbibi n'icyo gihugu cya Congo, niba koko izo ngabo zihari, ese koko niko bimeze? hari deployment ziri epfiri yaho twabanje, ariko hano hafi nta ngabo za FARDC zihari barazikubise, uretse ziri muri kariya ka box nakubwiye ka Kanyamahoro, nazo kandi zigoteweho. Aho rero haba hari ni hafi koko se n'igihugu cy'u Rwanda, ni abantu umuntu yavuga ko ubu ngubu u Rwanda rushobora kuba Yo, ruri. yes. Rero Bwana Egide Ego. hano mpinduye kamera, hindukira urebe ruguru iriya. Iyo ruguru hakurya hariya Ego. ni u Rwanda, hariya ni u Okay. Rwanda. Garukana kamera hano, hariya ni u Rwanda. Urumva Okay. rero ko turarwegereye So bivuga kuko ngo imbibi z'u Rwanda ziri ntabahari. hano hafi, ntabahari. Okay. Bosco rero nk'uko bimeze, ndabona Byarangiye. ufite umwanya rwose aho ngaho, ukaba uri umuntu tuzajya duhamagara tukagira icyo tubaza mu gihe uhari, kugira ngo utubwire neza ibyo twajyaga tubwira abantu ariko noneho tutahibereye. Ubu noneho bagiye kujya babibwirwa, ariko noneho tubereka amashusho y'ibyo tubabwira, atari bya bindi by'inkuru mbarirano. Ndagira ngo ngushimire Bosco kuba waduhaye ikiganiro n'umwanya wawe ukomeye aho ngaho, ariko niba hariho icyo wabwira noneho abakurikiye Ichaniro TV, wakibabwira nka message. Abakurikiye Igicaniro TV nababwira gukora subscribe, comment, share, kandi bakaza gusura n'ikinyamakuru bita B&M News. Kijyaho updates anytime zihari, nubwo hari igihe kimwe na kimwe bishobora kungora kubw'amakuru. Bavandimwe, amakuru arahenda. Abanyamakuru mujye mubafasha, amakuru arahenda cyane, kuko igihumbi cy'idolari ntabwo cyatanga amakuru yahangaha ku munyamakuru uri kuyatara. Amakuru arahenda, so nabasaba gukora subscribe. Iyo ni comment, iyo ni support. Subscribe kuri icyo kinyamakuru no kuri B&M News. Kandi ikindi natangamo, nababwira ngo bavandimwe, muri mu makambi, ikintu cyankuye muri Amerika nkaba ndahuye umunsi, nemerewe kuba muri ibyo bihugu byitwa ko bifite umutekano, nuko gakondo ariyo iwanyu, kandi mushaka mwaza tukarwanira amahoro, atari ukugira ngo tuyabone, ahubwo ari ukugira ngo amahoro abeho. Murakoze cyane. Icyo ni ikintu gikomeye Bosco, ndagira ngo ngushimire rero umwanya wawe, hanyuma kandi ku gicaniro nakagaruka. Urakoze cyane. Murakoze cyane, Jite.